abasore barinda umutekano w'umukuru w'igihugu u Rwanda Paul Kagame abenshi bakunze kwita abajepe bamwe tubabona mu mpuzankano zabugenewe abandi tukabona mu makote meza n'amakravate mu gihe hari n'abandi babiyambariye igisivile bivanze n'abaturage basanzwe ku buryo rwose nta wapfa kwamenya ariko se mu by'ukuri aba bagabo bagenda hafi y'umukuru w'igihugu ni bantu ki n'icyo batekerezaho kiguteye amatsiko mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kuganira byimbitse ku mutekano wa Perezida Kagame turebe uburyo arindwamo ariko cyane cyane turibanda ku itsinda ry'abasore cyangwa se abagabo bamucungira umutekano umunsi ku munsi aho bafite byinshi biteye amatsiko buri wese yakifuza kumenyaho kora subscribe niba utarabikoze mbere cyangwa se ari ubwambere udusuye nitwa Oscar dushimi ngwaye ikaze ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu turi kuganira ku mutekano wa Perezida Paul Kagame ubwo Paul Kagame yabaga Perezida w'u Rwanda mu mwaka w'ibihumbi bibiri yari afite inshingano zikomeye cyane zo kuzahura igihugu cyari kimaze imyaka mike kivuye mu icuraburindi rya Jenoside yakorewe Abatutsi icyo gihe rero kugira ngo yubake igihugu gikomeye yagombaga gushyiraho ingamba zikomeye zirimo kurwanya ishyamba nyinshi aho zari ziganjemo abatsinzwe mu rugamba rwo kubohora igihugu ndetse n'abari barakoze Jenoside nyine birumvikana ko mu myaka ya mbere ari ibintu bitari byoroshye guhera ku buso kubaka igihugu bundi bushya kugira aho kigeze uyu munsi ni ibintu byasabye imbaraga nyinshi gusa ariko binyuze mu bufatanye nyuma y'imyaka afite izi nshingano nk'umukuru w'igihugu bigaragarira buri wese ko igihugu cyateye imbere cyane kurusha na byinshi byo kuri uyu mugabane cyunze ubumwe kandi hari ubwiyunge bukomeye mu banyarwanda Perezida Paul Kagame ni umwe mu bakuru b'ibihugu bakunzwe bidashidikanywaho muri Afurika bubashywe cyane barinzwe cyane kandi bafite igitinyiro nk'umwe mu bakunze kuvugisha ukuri kuko ntajya ripfana cyangwa ngo arye iminwa ku bijyanye n'ibyo abona bikwiye gukosorwa kandi ntatinya no kunenga ibihugu bidakora neza atitaye ko bikomeye mu isi nzima ku rundi ruhande birumvikana ko uhereye kuri izo mpamvu Perezida Kagame ni umwe mu bakuru b'ibihugu bakeneye umutekano uhambaye kandi ugezweho kandi n'ubundi bikanahura n'uburyo urebye inzego nyinshi z'u Rwanda ziba zifite uburyo bwiza bwubakitse zikoramo umutekano w'umukuru w'igihugu ni ikintu kiba gikwiye kuza ku isonga ku buryo abamurinda baba biteguye no kumupfira mu gihe byabibaye ngombwa ariko ubuzima bwe ntibujye mu kaga reka noneho twinjire mu mutekano wa Perezida Kagame nyirizina duhereye ku modoka ye imodoka agendamo ni Armored Range Rover Sentinel iyi ikaba igura byibura ibihumbi 550 by'amadolari y'Amerika ubwo yashyize mu manyarwanda asaga gato miliyoni 570 n'ibihumbi 944 ni akayabo koko hari ikinyamakuru cyo muri Nigeria cyitwa Auto Josh cyandika ibigendanye n'ibinyabiziga gusa mu kwezi kwa gatandatu 2020 cyanditse inkuru ifite umutwe ugira uti Rwanda President Paul Kagame has 4 bulletproof Range Rover Sentinels worth $2 million ugenekereje mu kinyarwanda cyanditse ko Perezida w'u Rwanda Paul Kagame afite imodoka enye z'imitamenwa zidatoborwa n'amasasu zo mu bwoko bwa Range Rover Sentinel zifite agaciro ka $2 million z'amadolari umutekano wa Perezida w'igihugu cy'u Rwanda kandi ubunagizwe na moto nyinshi z'umutekano imodoka zo mu bwoko bwa Mercedes Benz zihuta cyane ku muvuduko wo hejuru kongeraho rero abasore b'intarumikwa batojwe bibaho n'ibitabaho baba bari kuri buri ruhande rwose rw'imodoka baba kandi bari mu mpande zose z'ahantu Perezida agaragaye mu ruhame umutekano wa Perezida Kagame ni kimwe mu bintu byinshi bikunze kuvugwaho cyane hanze y'igihugu aho nawo ukunze kuvugisha cyane ibitangazamakuru mpuzamahanga abasore barebare b'ibigango baba bihuta ku muvuduko udasanzwe baba muri imbere inyuma no mu mpande bamwereka atekanye agomba kunyura ni bamwe mu itsinda rigari ry'abashinzwe umutekano we iyo barebye mu maso yabo uba ubibona ko isaha n'isaha baba biteguye guhangana n'uwari we wese washaka guhungabanya uyu mutekano kimwe mu bintu by'ingenzi abarinda umukuru w'igihugu icyo ari cyo cyose baba bakwiye kwitaho ni ibikoresho abajepe barinda Perezida Kagame baba bafite ibikoresho byihariye bakanaba bahanga mu kubikoresha mu gihe cyose bikenewe cyangwa se bibaye ngombwa umutekano wa Perezida w'u Rwanda ni kimwe mu bintu byigeze kugarukwaho no mu bitangazamakuru mpuzamahanga urugero rwa hafi ubwo Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yasuraga u Bufaransa bwa mbere mu mwaka wa 2011
ibi byashimangiwe n'ikinyamakuru Jeune Afrique aho cyanditse kiti uburyo Perezida Kagame arindwamo ntibisanzwe kuko tubibona ku Banyayisiraheli no ku Banyamerika. Icyo gihe umunyamakuru wa Jeune Afrique wari ushinzwe kuyobora abafataga amashusho yavuze ko yatangajwe n'uburyo abashinzwe kurinda umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame basatse itsindiye umugabo yarayoboye. Mu nkuru rero yanditswe na Jeune Afrique ku itariki ya 26 z'ukwa 11 uyu munyamakuru yagize ati icyantangaje ni uko tumaze kwemererwa kuzagirana ikiganiro na Paul Kagame badusabye urutonde rw'abanyamakuru abatekinisiye ndetse n'ibikoresho byose twagombaga kuzakenera gusa ntabwo twari tuzi neza isaha n'umunsi ntabwo twari tuzi neza igihe tuzakora icyo kiganiro kugeza ku munota wa nyuma. Yarakomeje arandika ati aho Paul Kagame aciye icyitwa telefone ntabwo cyakandagira keretse abantu bakeya bamurinda baba muri hafi. Uburyo umutekano wa Perezida w'u Rwanda witabwaho byongeye kugaragara kandi binashimangirwa i Kigali mu mwaka wa 2014 ubwo habaga inteko rusange ya Banki Nyafurika itsura iterambere BAD aho umwe mu bitabiriye inama yavuze ko ahantu Perezida Kagame ari nta telefone yahagaragara kuko abamurinda batekereza ko baretse abantu bakinjiza telefone ibisasu bishobora kwinjizwa. Uvanyemo rero ubuhanga bukoreshwa mu kurinda Perezida Kagame bwabashije kujya hanze no ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye abantu benshi bakunze gushima uburyo Perezida Kagame n'itsinda ry'abamurinda babagaragara. Benshi mu bantu bo hanze y'u Rwanda ntabwo bajya bihishira iyo bageze ku burinzi bwa Perezida Kagame ku buryo bagaragara ari kumwe n'itsinda ry'abamurinda. Urugero rwa hafi hari ikiganiro cyakuzwe n'ikinyamakuru cyo muri Nigeria cyitwa Displore aho cyerekanaga abaperezida barinzwe cyane muri Afurika. Muri ikiganiro cyarebwe n'abarenga miliyoni 2 byinshi mu bitekerezo cyangwa se comment byagarutse cyane ku BJP bo mu Rwanda aho abenshi babatakagizaga bakavuga ku buryo baba bakeye bagaragara nk'abanyambaraga kandi bazi ibyo bakora. Abenshi bakomeje gutanga ibitekerezo byabo nuko aho n'ibintu kugeza ubwo ikinyamakuru Displore ubwacyo cyaje kubasubiza maze kirandika kiti mwakoze cyane mwese bigaragara yuko buri wese akunda Perezida w'u Rwanda tugiye kumukorera video ye wenyine. Ku rundi ruhande ariko abakurikiranira hafi by'umutekano w'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame bavuga ko uyu mugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yahoze afite itsinda ry'abamurindaga ridasanzwe kuva mu ntangiriro z'urugamba rwo kubohora u Rwanda mu mwaka w'1990. Umwe mu bantu bazi neza amateka ya NRA yaje guhinduka Uganda People's Defense Force UPDF aricyo gisirikare cya Uganda uyu munsi avuga ko n'ubundi Perezida Kagame yahoze ari umuntu w'agaciro by'umutekano we cyane hamwe n'abandi bantu bose bari kumwe nawe. Wizera ko mu gihe cyose umuntu yaba adafite umutekano usesuye ngo byanamugora kugira icyo ageraho. Ikinyamakuru Jeune Afrique cyanditse ko abanyamakuru batandukanye babashije kugira amahirwe yo kugera muri White House inzu iturwamo n'abaperezida bose ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bakunze kuvuga yuko umutekano w'abaperezida ba Amerika ufitanye isano n'uwa Perezida Paul Kagame w'u Rwanda mu kuvuga ku burinzi bwabo. Tukivuga ku mutekano wa Perezida w'u Rwanda burya wanamenya ko abaJP ari igice kimwe mu matsinda menshi abarizwa mu ngabo z'u Rwanda. Ibyo birahita binatwinjiza gatoya ku nzego z'igisirikare cy'u Rwanda tumenye inzego zikigize. Iteka rya Perezida nimero 33 01 ryo kuwa 3/9/2012 rigena uburyo igisirikare cy'u Rwanda cyubakitse. Umukuru w'igihugu ari nawe mugaba w'ikirenga niwe uri hejuru y'abandi. Minisitiri w'ingabo niwe ukurikiraho hakaza umugaba mukuru w'ingabo abagaba b'ingabo n'abungirije umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'ingabo abayobozi ba rejima ba komanda ba burigade na diviziyo abayobozi b'amashuri kaminuza n'ibitaro bya gisirikare abayobozi bakuru n'abayobozi b'amashami mu buyobozi bukuru bw'ingabo. Ngayo nguko ngibyo iby'umutekano wa Perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Mu gusoza ikiganiro nakubwira ko nubwo ushobora kubuketse kumenya byinshi ariko zirikana ko ingabo aho ziva zikagera ku isi kimwe mu bikomeye zigenderaho ari ibanga. Ibi bisobanuye ko njye nawe hari byinshi tudateze kumenya mu gihe cyose tutari mu ngabo z'igihugu.
nk'urugero ntago wapfa kumenya uburyo abarinda perezida bashobora gutahura ushaka kumugirira nabi bakaba bamufata atarabikora. Hari kandi kode za gisirikare bakoresha udashobora kumenya n'ibindi byinshi bitandukanye. Uyu ni umusozo w'ikiganiro cy'uyu munsi. Nitwa Oscar Dushimi, naho utaha Imana ibarinde.